Muraho, ese waba warigeze urota urya imineke ya kamaramasenge? Ni kamara muri rusange. None aha ngaha rero ngiye kugezaho ubusobanuro 15 mu bijyanye no kurota urya kamaramasenge, wiyumvire umugisha urimo. Mwese mwese rero ndabasuhuje, mukomeze kugira igitondo cyiza, niba ari mu gitondo, niba ari nimugoroba kandi nabwo ugire umugoroba mwiza, niba ari ku manywa nabwo kandi ugire amanywa meza. Uyu munsi rero nkaba ngiye kukugezaho inzozi nziza cyane. Ese waba warigeze urota urya imineke yeze neza? Aha ngaha rero mu rwego rwo hejuru cyane, imineke, kurota imineke yeze neza cyane bishobora gusobanura amahirwe, inyungu cyangwa se umusaruro mwiza uri hafi. Nanone kandi kurota urya imineke myinshi, aha ngaha nanone kandi bishobora gusobanura, bisobanuye ko ari ukuvuga ubwinshi bw'ibyo wifuza kugeraho cyangwa se amahirwe menshi. Nanone kandi kurota urya imineke itaryoshye cyangwa se iboze, aha ngaha bisobanura ko ari ukuba ikimenyetso cy'ibibazo cyangwa se amahitamo atari meza. Bisobanura ko ari ikimenyetso cy'ibibazo cyangwa se amahitamo atari meza. Nanone kandi kurota urya imineke aha ngaha uri wenyine, aha nanone kandi ibi bishobora gusobanura ko wifuza kwigenga cyangwa se gukora ibintu byawe bwite. Nanone kandi kurota urya imineke uri kumwe ndetse n'abandi, aha ngaha ibi ngibi bisobanuye ko ari ukuvuga ubusabane ndetse gufashanya cyangwa se ubufatanye mu buzima. Nanone kandi kurota uhabwa imineke ya kamaramasenge, aha ngaha rero ibi bisobanuye ko bisobanura amahirwe uzahabwa n'undi muntu. Nanone kandi kurota wiba imineke ukayirya, aha ngaha ibi bishobora kwerekana guhangayika ndetse ku byemezo bimwe cyangwa se gushaka ibintu mu buryo butari bwo. Nanone kandi kurota ugura imineke ukayirya, aha ibi bishobora kuvuga ko ndetse ngo hari icyo uri gukora kizakuzanira inyungu. Nanone kandi kurota imineke igwa ukayirya bishobora gusobanura amahirwe aje atunguranye. Kurota imineke itarera neza, aha ngaha ifoto, kurota imineke itarera neza bishobora kuvuga ko ndetse ngo igihe cy'ibyiza ari mu gihe cy'ibyiza utaragera cyangwa se ko ugomba kwihangana. Aha ngaha mukumve neza aka kantu, ngo kurota imineke itarera neza bisobanuye ko ari ukuvuga ko ari mu bisobanuye ko bishobora kuvuga ko igihe cy'ibyiza ndetse ngo utarageraho cyangwa se ko ugomba kwihangana. Ni mu gihe rero nyine igihe cy'ibyiza biba bitarakugeraho, ugomba kwihangana ukabitegereza. Nanone kandi aha tugeze ku kibazo cya 11. Nanone kandi kurota urya imineke ufite inzara cyane, aha bishobora kugaragaza icyifuzo gikomeye ndetse cyo kugera ku kintu runaka mu buzima. Kurota urya imineke wishimye bishobora gusobanura kunyurwa n'ubuzima cyangwa se ibyiza biri imbere. Mwese mwese rero ngira ngo mwabyumvishe neza cyane, kurota urya imineke wishimye bisobanura ko ari ukunyurwa cyangwa se kunyurwa n'ubuzima cyangwa ibyiza biri imbere. Komeza ubane natwe gatanu ku kandi. Rero ndumva amajwi yanjye atari gusoundinga neza, grippe isa nkaho yanyatatse, ariko ntabwo narara ntabagejejeho akavideo k'ubwenge. Mwese mwese rero mukomeze mugubwe neza.